Umunsi musa nkaho mwawugize ubundi twebwe bayemi twe twobwira ubwoba bw'amasaha kuko nitwe turi mu gihe ariko ntimukaza muri ubwoba bw'amasaha twarayabaye kuranyuma twabahaye amasaha kuva saa moya kugeza saa 11 tuzamugira ubwoba bwe ni gahunda y'igitaramo kiza kinjira mu kindi sikiba twotarama n'abandi bakinjira bukira uyu munsi baravuze ngo ni igitondo umuco no mu mama uko avuze ngo ni igitondo cyiza hari wari ubizi ko bucari igitondo cyiza hari wari ubizi ko ari amarango yovamo tudafite inkomere n'indumbi hari wari ubizi mwe kumugira gutya kini gitondo cyiza ndagira ngo ino groupe tuza dusengera hano bagurutse ka guverineri ariko mubavugiramo ni groupe basenganaga imuze mwese kuko yavuze bikaba yategeka bigakomera Uwiteka yahinduye ubusa imigambi y'amahanga akuraho ibyo amoko yibwira imigambi y'Uwiteka ikomera iteka ryose ibyo yibwira mu mutima we bihoraho iteka ryose Uw'icumi na gatandatu turavuga ngo ntabwo umwami akizwa yuko ingabo ze ari nyinshi n'intwari ntikizwa n'imbaraga zayo nyinshi amen. Wagurutse hano wigura imihigo twahize twari dukubwe n'umwijima wari wagunditse hano mu Minembwe kuva kuwa kabiri ukageza kuwa gatanu uyo minsi nta muntu wabasha kwibwira abandi yabaye mu ubwoba ibamo kwiheba ibamo gucika intege ariko dushima Imana kuko itadutanze mu maboko y'abanzi igahaguruka ikarwana ikagaragara ikanesha Imana nibishimira ubwo twari duhagurutse hari iwacu twari twerekeza ku kabingo twagiye tubazanya n'abandi ntese iherezo ryacu turagarukira hehe ko twari tugenda tugasanga bamwe akatubwira ngo niri ya kera abajenesi banyazika abandi baraha bagiye gutibuka mu madego turaje hehe ariko turavuga ngo Imana yacu ni dutabara uwo munsi iradutabara Imana iriyerekana none tukaba twaragarutse mu mazu twebwe twese Imana nibishimira kandi dutanze mpore kuri barya bose babuze ababo dutanze mpore ku bantu basenyewe abantu bavuye mu byabo bigasigara bihari dutanze mpore umuntu wese n'ibibi zose yahuye navyo dutanze mpore ariko dushimye Imana kuko itadutanze mu maboko y'abanzi Imana ishimwe cyane amen. Ntabwo utanezerewe. Haleluya! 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 Imana ihimbazwe cyane. Bizaye ko bagoguhika umugodurugure ngo kurutwa no kutawuhika. Jewe wa munsi baho kumugati musaza hayavuga no munsi by'umuhigo. Abantu barahambiriye baraza kuko twabibonye twese dusubiramo baturira kuri mishasho tukaba mu nzu za ruguru turahambira n'amapambira imizigo ine ndumutu uko nukuri ngo bara numvisha bwinshi nicara ku buriri ndasenga ndabango Mana we iki gihugu ko kitazagisengerwa n'ibigirwa Mana ni gututodutabara kandi nutadutabara nasenza amasengesho abiri sitwe bazoseka kandi twazoseka abana bacu ni wewe tangamina ngo mare ndavuga ngo nzogushima Mana nzogushima mu bantu benshi weze Imana icyubahiro. Haleluya! Haleluya! Imana ishimwe nzoguhigurira umuhigo imbere y'abantu imbere yawe uyu muhigo ndaruhiguye shimiye Imana yagukoresha kintu yego mu Minembwe habaye igitondo tumaze imyaka myinshi hano bamwe kuvuga ngo umuntu munana abandi ngo ni 9 abandi ngo ni 7 je ndi umukecuru sinyizi ariko habaye mu gitondo. Haleluya! Haleluya! Twabonye igitondo tutarabona kuva dufite muri iki gihugu
iki ni igitondo gishya shimiye Imana ko yahaye Minembwe igitondo kitazasubira kwijima Imana ishimwe ubwo nari pasenga numva hazi indirimbo niba mworeka kayiririmbira abasaza n'abakecuru abacu gani ukubyina twaba dutakara tuzatubafasha none munyihangarire nyiririmbe nyitura abasaza n'abakecuru nabo hama hazi indirimbo ndageze kunda kuyiririmba rimwe na rimwe ariko mureke ndapfa guhota nyine baririmba kutumba twagendaniye nawe Yesu kandi twese turirimba bayizi aho twagendaniye Mana ntibigeze ugira gute aho ukabura inzira wakubitiye ukabura inzira none ko ngo twagendaniye iyo ugatiyegeza ntiyageze duterera hanze ibishobora imizigo niyo wari kuhambira ngo urayijana yose bande yavuze ngo tuza gusoma ngo ubwo aba amateraniro ngo dusome igipande ngo yifatikanije natwe
gushima imana ngo yadukuyeho igicu cy'umwanzi. Amen. Ubwo rero muse nkaho ari kumwe namwe hano. Amen. Ariko kandi nshizemo nanje nyamara mwitondera abayumva nyakuri bahamagawe n'Imana, kuko Pawulo yaravuze ngo kuko yahamagawe ngo n'Imana. Haleluya. Yakoreye Imana nk'uwahamagawe nayo. Nta muyumbe wahamagawe n'Imana wose uzunguruka n'ibishoboka. Amen. Kandi ntiyovuga ijambo Imana itamuhaye kuvuga. Imana dutabare. Amen. Ni Yesaya 50 no kuri 7 tugere ku 9. Ahandi kandi ni muri Yesaya kandi 52 gutangirira aho ngaho ukagera kuri 3. Ayo majambo yavuze ngo dusome nikurangiza turirimba. Amen. Yesaya 50 no kuri 7 tugere ku 9. Haravuga ngo kuko umwami Imana izantabara, nico gituma ntamwara, nico gitumye komera mu maso hanje hagakomera nk'urutare, kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Unsindishiriza ari hafi, ninde umburanya, ninde uzamburanya? Duhagarare twembi. Murezi wanje ninde? Nanyegere. Umwami Imana niyo izampagarika, ninde uzansindisha? Bose bazasa nk'umwambaro, bazasaza nk'umwambaro, inyenzi zizabarya pe. Amena. Tugende 52 duhera aho ngaho turagera kuri 3. Aravuze ngo kanguka wambare imbaraga zawe Siyoni, ambara imyambaro yawe y'umurimbo Yerusalemu umurwa wera, kuko uhereye none utakebwe n'uwanduye batazongera kukwinjiramo. Ihungure umukungugu, uhaguruke wicare Yerusalemu, wibohore ingoyi mu ijosi yawe, yewe mukobwa w'i Siyoni, wajanwe ari imbohe. Amen. Imana ishimwe cyane. Iryo jambo yavuze ngo tubasomere mu ryakire. Amen. Haleluya. Turashimira Imana ko twihana. Yuko byageze aho dutekereza ko bazongera kubaha, ariko Imana nyiri maboko itubesheje. Bwana abo twari kumwe narababwiye ngo niba nerekeye iki gihugu sinzongera kugaruka mu Burayi. Numvaga ngikunze nkagikunda, ariko numvaga aho byari bigeze birangiye. Kandi ikindi numva kitazotuma ngaruka hano, naravuze ngo nitugenda wenda abagore n'abana barananiwe. Niba ngiye ngasiga abagore tuzadukorana, ejo sinorinduka kubagaruka, biteye isoni. Nibaza uko bigenda nkabibona, ariko Imana ikomeye ishimwe cyane, ishimwe yuko tukiri hano kandi tuzakomeza. Ikindi ejo navuganye na Butoto,
butoto directeur umuzuzana na wa musaza. Yego. Arambwira ngo bari kumwe n'urya musaza. Arambwira ngo aho uteranira ushima Imana. Ushima Imana yuko itazikoza abakozi bayo isoni. Ibyo yavuze izi bisohoza. Bwana sifiwe. Haleluya. None iyo Mana yasohoje ibyo ngibyo tuyiha amashyi. Icyongeyeho icyanyuma niko kanyuma nari ngiye kurambabuza. Akanyuma no gushimira Imana imbaraga zikorera. Nagerageje kuzitekereza njyewe biranga. Usanga ari byo bita ikorera muri metaphysique cyangwa supernatural. Supernatural ni ibintu birenga ibyo tuzi n'ibitekerezo byacu. Cyangwa se buriya gukora indege hari formule zihaba, sibyo? Hari ibintu bagenda bateranya, sinzi uko abakenshi mu formule, ariko hari inzira izikoreshwa kugira ngo ukore indege cyangwa kugira ngo ukore ikintu runaka. Imodokari se cyangwa uyu muriro w'amashanyarazi hari inzira zikoreshwa, ariko ku Mana ni ibintu birenga izo nzira. Ugereranyije ingabo zacu utambuke aho twagendanye, wibuka aho washitse, wibuka kamina washitsemo, urugo rwaza rupangira abantu bangahe? Kabatanu cyangwa 10 cyangwa 20. Banasubiye sawa. None tuvuge ngo aho twagendanye ntabwo yigeze idugira gute iduterera. Dutambuke tureka ibodi n'ibende n'abandi dufatikanye twese. Ntabwo ko bana tuvuye Bukavu turi intumwa ariko tuvuye Bukavu. None abantu bose dufatikanye mu maguruke tugendane n'Imana muri Kabukavu. Aho twagendanye
Amen.